Ibihe byiza cyane kuri udahwema kudukurikirana umunsi kundi ni by'agaciro komeza uzajya udukurikirana natwe nawe tuzahwema kuguhereza amakuru y'imyidagaduro azajya abagezweho haba amakuru yo mu Rwanda muri Afurika ndetse no ku isi hose icyo usabwa ni kimwe gusa kora subscribe kuri Kigali YouTube hanyuma kandi no kukazogera kugira ngo buri nkuru yose cyangwa se buri kiganiro cyose kizajya kicya kuri Kigali YouTube channel yacu ya YouTube nyine uzajya ukibona mu bambere gatanu kuri gatanu. Amazina yanjye nitwa Ikwishimwe Emmanuel, ushobora nanjye gutangira kumurikirana ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko kuri Instagram wandika Ikwishimwe 13 ubundi ugakanda follow andi makuru yose naho tukazajya tuyaguhereza gatanu kuri gatanu. Reka rero nizere kumeze neza ibyirimo byose birimo aho biragenda neza cyane. Turi ku itariki 6 z'ukwezi kwa 12 December, kwezi gusoza umwaka. Reka rero nizere ko kuno kwezi kuzakubera umugisha. Turi mu mpera z'umwaka, mu byukuri mwifurije kuzagira impera z'umwaka nziza cyane. Utu itariki 6 z'ukwezi kwa 12 nkuko maze kubikubwira. Wakwibaza ngo uyu munsi nje kukubwira iki? Amazina yitwa wayz Ariel, ariko twebwe twamumenye nka Ariel Wayz. Ni umuhanzi umwe mu bahanzikazi bahagaze neza cyane mu ruhando rwa muzika nyarwanda. Biragoye kuzumva hashize icyumweru uyu muhanzi adakoze ikintu gituma abantu bamuvugaho. Biragoye, Ariel Wayz ahora mu binyamakuru, ahora ku mbuga nkoranyambaga abantu bamugarukaho bamubwira ibintu bigiye bitandukanye. Bajya bavuga ko ari umurezi bien, bajya bivuga cyane kubera imyambarire ye, ariko we iyo akorana ibiganiro n'itangazamakuru avuga ko ari imyumvire abantu baba bafite ariko itari ya nyayo. Bavuga ko imyumvire abantu baba bafite aba atari ya nyayo. Ni inshuti ye magara nk'uko bajya babyitana, cyangwa se best friend we witwa Juno Kizigenza. Kubera bigeze kumubona yasize Verine nawe bamushinjije kuba ashobora kuba ari ipedi, ariko bose barabihakana kandi mu byukuri banakwereka uburyo babanye cyangwa se uburyo baba bafatana, ukabona ko hari umubano baba bafitanye ushobora kuba urenze kuba ari inshuti magara, ahubwo bashobora kuba banakundana. Ibyo rero ntabwo ibyo ngiye kugarukaho, ahubwo ni Ariel Wayz ufite umuvuno we yazanye cyangwa se new generations yazanye. Bano bantu bari kuzamuka mu muziki bazanye umuvuno wo gukora ibishoboka byose bagatwikira ibihangano byabo. Ibyo ni byo bintu bigezweho. Ariel Wayz ubu ngubu niwe muntu abantu bose ku mbuga nkoranyambaga bari kureba. Niryo zina abantu benshi bari gushaka kuri Instagram, kuri Twitter, ahantu hose yenda twavuga nko mu buryo bw'ubu ngubu ko hahiye. Ni Ariel Wayz ugiye gushyira hanze EP ye, ni EP yise Love and Lust. Ni EP igizwe n'indirimbo 6, indirimbo 6 enda nazikubwira ni EP igizwe n'indirimbo 6 zirimo indirimbo yitwa EP yitwa Love and Lust ya Ariel Wayz. Indirimbo ya mbere yitwa 10 Days, ya kabiri yitwa Your Love, ya gatatu yitwa Uwanje, ya kane yitwa Chamber, ya gatanu yitwa Every Day, ya gatandatu yitwa Deeper. Uwo ni Ariel Wayz, ni EP yise Love and Rust. Hanyuma iyi EP ntabwo ariyo ngiye kugarukaho, izajya hanze ku munsi wa kane uturutse uyu munsi, kuko ku munsi w'ejo yavugaga ko izajya hanze ku munsi wa gatanu uturutse ku munsi w'ejo. Ubwo rero uturutse kuri uyu munsi ndi gukorera ikiganiro, izajya hanze ku munsi wa kane uturutse uyu munsi, ubwo wabara wasanga biri kugwa ku munsi wo kuwa gatanu, nibwo ino EP ye izajya hanze. Hanyuma ntabwo ari EP tugiye kugarukaho, ni ibintu byiza kubagiye gukora EP, ni ibintu byiza biramwongerera indirimbo, akaba umuhanzi ufite indirimbo ibihangano byinshi, hanyuma bizanamufasha no kuri stages zigiye zitandukanye aho azagenda azifashisha mu gukora ibitaramo bigiye bitandukanye, dore ko yatangiye no kuzitwikiriza indirimbo kugira ngo zizamenyekane zizafate. Yatangiye kuzitwikira ate? Ku munsi w'ejo Ariel Wayz nibwo yapostinze amafoto 3 akurikiranye. Reka yenda nakwereka uburyo yakurikiranye, yahereye kuri iyi ngiyi nkweretse kuri Instagram, hanyuma akurikizaho iyi ngiyi yarafite akarabuye mu ntoki nk'uko muri kubibona nyine, yambaye n'agakote gasa iroze ariko afunguye mu gatuza. Ibi ngibi rero byabaye igitaramo ku mbuga nkoranyambaga, abantu bamubwira amagambo menshi, hanyuma umwe mu bafana yasubije yaramubwiye ngo my body my business, bishatse kuvuga ko ashimishijwe cyane n'umubiri we uri kumufasha gukora ino business y'umuziki.
ni kuri Twitter icyo gitekerezo yagitanze. Abantu benshi bavuze ibintu byinshi, bavuga ko nabashinzwe ibintu bijyanye n'umuco mu Rwanda bamukurikirana bazanyemo ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ariko umwe mu bafana yasubije yaranditse ngo my body my business, cyangwa se umubiri wanjye business yanjye. Ngira ngo mwese murabyumva neza cyane. Hanyuma nyuma yo gushyira zino foto hanze, abantu bavuze ibintu byinshi. Murabizi Ariel banamugarutse mu minsi yashize mu gihe bari gukora promotion y'indirimbo yabo yitwa Away, ari kumwe na Juno Kizigenza. Hari igihe bigeze kuba bari kubyina indirimbo yitwa Katapira ya Bruce Melody, ari kumwe na Juno Kizigenza. Hanyuma mu kubyina kwabo yari yambaye ishati ukuboko kuyikuraho, igice kimwe kibere rye kiragaragara, biba inkuru cyane, ari naho byahavuye ibere rya bigogwe biravugwa cyane mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Ibyo ngibyo byararangiye, bakoresheje ibishoboka byose kugira ngo bamamaze indirimbo yabo yitwa Away, imaze no kurebwa n'abantu benshi ku rubuga rwa YouTube. Ibi bintu birakora, byarabakoreye cyane, imaze kurebwa n'abantu barenga miliyoni 2.5 ku rubuga rwa YouTube. Urumva ko ni indirimbo yazamutse cyane. Bagaragaye inshuro nyinshi bari gusomana na Juno Kizigenza, basohokanye, bikajya biba igitaramo ku mbuga nkoranyambaga. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo tugiye kugarukaho, ariko mu minsi yashize nyine bari kubyina indirimbo ya yitwa Katapira ya Bruce Melody, yari Juno Kizigenza na Sina Ariel. Ukuboko kwe kwakuyeho ishati, hanyuma igice kimwe kibere rye kiragaragara, bibi nkuru cyane ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga. Ibere rya bigogwe riba ibere rya bigogwe. Hanyuma rero kuri uno munsi ntabwo yazanye ko ngako noneho, nyuma yo kubona ko byamukoreye mu kundirimbo yitwa Away ikarebwa cyane, ibyo yazanye noneho ntabwo ari ibyo ngibyo, ahubwo noneho Ariel Wayz yakuyemo imyenda yose. Yakuyemo imyenda yose nkuko muri kubibona kuri no cover ya EP yitwa Love and Lust. Nta kintu na kimwe yambaye ku mabere usibye utuntu turi imbere ku mabere imbere nyine, nkuko namwe muri kubyibonera. Nago navuga byinshi birenze ibyo muri kwibonera. Ni Ariel Wayz Love and Lust, ahagaze mu mazi hasi yahahishe amaguru ari mu mazi. Hanyuma igice cyose cyo hejuru kiragaragara usibye agace gato cyane ko ku mabere. Abantu rero bataramye ku mbuga nkoranyambaga nta wundi muntu uri gushakishwa usibye Ariel Wayz. Ariel Wayz, ibi ngibi rero bikaba byigisha iki abandi bahanzi? Mu by'ukuri hari abatabishyigikira kubera umuco wo mu Rwanda. Hari uburyo dufite ibyo twemera, tukaba dufite n'ibyo tutemera. Nubwo umuco ugenda ukura hakazamo ibindi bintu tugenda duhaha ahandi hantu, ariko hari benshi batabyemera bakavuga ngo bino ni uguta umuco, ariko hari n'ababyemera bavuga ko ari uburyo bwiza, ari strategy nziza wakoresha kugira ngo wamamaze ibihangano byawe cyangwa se uteguze abantu ibihangano byawe. Izina Ariel Wayz babe barifite mu mutwe kugeza igihe umunsi uzakirira ibyo bihangano byawe hanze, abantu bose bazirukire kujya kubireba kubera ko ni uri trend, ni uri kuvugwa cyane. Rero uyu ni umuvuno Ariel Wayz wamukoreye ku ndirimbo Away, none akaba ari no kuaplika kuri no EP yitwa Love and Lust igiye kuzasohoka hanze mu minsi iri imbere. Ni Love and Lust yakozweho n'aba producer bagiye batandukanye, hari producer bagiye batandukanye bakoze kuri no EP, harimo nk'uwitwa Davidenko yakozeho 80% by'izo indirimbo esheshatu, hanyuma hakaza uwitwa Kenny Probit, hanyuma na Santana usigaye ukorera muri High Five. Ni studio yitwa High Five niho Santana asigaye akorera. Nibo ba producer bakoze kuri no EP ya Ariel Wayz. Hanyuma rero mu kugira ngo ayipromotinge, ubu nibwo buryo bwiza yatekereje bwamukoreye ku ndirimbo yitwa Away ikaboostinga. Rero nibwo yazanye n'ubundi kuri no EP yitwa Love and Lust. Ibi rero ni byiza gute? Yego, nibyo harabavuga ko byica umuco nyarwanda, ariko nka Diamond Platnumz muri Tanzania biragoye ko hashira iminsi itatu cyangwa se bavuga amakuru y'inyidagaduro n'uvugamo Diamond Platnumz. Ibi rero nibyo Ariel Wayz ashaka muri iki gihe. Ashaka ko buri nkuru yose izayitambuka kuri radio, kuri televiziyo, ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye, ku mbuga nkoranyambaga, aba ariwe ubikiganiro mu bantu bose kugira ngo nasohora EP izakundwe cyane. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, Ariel Wayz aba ari gutagetinga gukuza platform ze. Ibi ngibi bituma n'umuntu utari umwitayeho amwitaho, hanyuma akajya kuri Instagram akaba yakora follow cyangwa se akajya kureba indirimbo ze kuri YouTube kugira ngo amenye ibiri kuvugwa ni ibiki mu Rwanda. Ariel Wayz uri kuvugwa n'uwahehe, bimuzamurira platform.
hanyuma bikaba biri no kutuma abantu benshi bamumenya nyine hari nako platform zikura hanyuma nateguza abantu EP igiye gusohoka kugira ngo aza izarebwe n'abantu benshi izakurikiranwe cyane ngibyo rero bya Ariel Wayz ngibyo byo yakoze abantu bo mbere nabi kumbuga nkoranyambaga ariko yaririmbye indirimbo yitwa La Vida Loca cyangwa se Crazy Life Crazy Life nuko uvuga ngo nta kintu na kimwe abayitayeho we ibyo bamuvugaho byose azakomeza boosting n'umuhanzi kazi utajye wita cyane ku magambo y'abantu ahubwo wita cyane ku bikorwa bye bya muzika nuwo ni Ariel Wayz Ariel Wayz Ariel Wayz cyangwa se Ayo Wayz nkuko ajya bivuga mu ndirimbo ze andi makuru yose tuzajya tugenda tuyabagezaho gatanu kuri gatanu ku iminsi igendeza ariko amakuru hari nuko abantu bomereye nabi kubera cover yasohoye ya EP igiye gusohoka yitwa Love and Rust ndagushimiye cyane wabanye nanjye kuva dutangira kujya tugeza ahangaha n'ibyo agaciro komeza uzajya ukomeza kubana nanjye nanjye ntabwo nzahwema kugwereza amakuru y'imyidagaduro azajya abagezwa haba amakuru yo mu Rwanda muri Afurika ndetse no ku isi hose amazina yanjye nitwa Ikwishimwe Emmanuel kora follow kuri Instagram nitwa Ikwishimwe 13 ubundi ukore na subscribe kuri Kigali YouTube hanyuma ibintu byose bikomeze kugenda neza cyane komeza kugira ibihe byiza Imana ikomeze kubana nawe ciao.